Regio Maria, igitabo gisobanura Regio ya Maria, gukomeza umurimo w'ingenzi wa Regio ya Maria ni uguteza imbere inzira y'umuhamagaro w'abarayiki. Dushobora guteshuka tw'abarayiki tugihitiranya kiliziya n'abaseseridoti n'abihaye Imana, bo twita ku buryo bwihariye Imana yahamagaye bidakuka ku ngabire idasanzwe, tukagira igishuko twibeshya. Tukagira igishuko twibeshya cyo kwibona nk'imbaga y'abantu batazwi bafite amahirwe yo kugera ku mukiro w'iteka bakoze bike bisabwa kubisabwa. Twibagirwa ku mwami wacu hamagara intama ze buri yose mu izina ryayo, kandi ko nk'uko Pawulo mutagatifu abivuga, kuko kimwe natwe atari kuri Karuvariyo ati umwana w'Imana yarankunze aranyitangira. Yaba umubaji woroheje uri ku musozi nka Yesu, cyangwa umugore wiyoroshye ukora uturimo two mu rugo nka Bikira Mariya, buri wese muri twe afite umuhamagaro ahamagarwa ku giti cye n'Imana kugira ngo ayikunde kandi ayikorere umurimo yamugeneye. Nta shiti ko abandi bashoboraga kuwutunganya kumurusha, nyamara ariko nta ushobora kuwukora mu mwanya we. Usibye njye, nta wundi ushobora guha Imana umutima wanjye habe no gukora umurimo wanjye ku buryo bufatika. Nuko kwiyumva ku giti cyawe mu bya Roho Regio iteza imbere umuryango ntiyongera kwemera kugumya kuba inkora busa cyangwa kutagira icyo yitaho. Afite icyo agomba kuba cyo, agakora icyo agomba gukorera Imana. Iyobokamana ntikiri ikintu kibonetse cyose mu buzima, ahubwo rihinduka umutima w'ubuzima kabone niyo mu maso y'abantu bwaba busuzuguritse. Ndetse uko kwemera kuhamagawe ku giti cyawe bibyara byanze bikunze umutima wa gitumwa w'ubushake bwo kwita ku murimo wa Kristo wo kuba undi Kristu, wo kumukorera muri umwe muri abo bavandimwe be baciye bugufi. Kuri ubwo buryo Regio mu buzima bw'abarayiki ihwanye n'urwego rw'abihaye Imana ni icyitegererezo cy'ubutungane bwa Gikristu kigaragariza mu barayiki ingoma ya Kristu yinjira mu isi y'iki gihe.